Ubuzima bw'iyi minsi buragoye, butuvanga buri munsi ku kigero cyiyongera buri munsi, tugera ku byo dushaka tukarushaho guhangayika, bivuze ko bishoboka ko koko ntaheza hisi. Mu bihe bya kera cyane iterambere ritaraza, iyo umuntu yabonaga umwuka wo guhumeka, akabona ibiryo akirira, akabona amazi yo kurenzaho, ubundi akagira imvumo aruhukiramo, ibi byaramudamarazaga. Bitewe n'ubuzima twiremeye, ubu tugira byinshi tugomba kwitaho, kandi bikaba bigomba gukorwa byanze bikunze. Bitewe kandi n'uko iminsi tugomba kumara kuri iyi si dushirana tuyireba, rimwe na rimwe tujya twishinja ubukererwe bwo kugera ku byo duteganya kuzageraho, bigatuma dutarataza mu byo dukora. Kugira ngo twumve ibi neza, biradusaba kubanza kumenya igisiga cyiswe icya gakuru. Iki gisiga cyari gituye hagati y'imisozi ibiri, hakurya no hakuno cyari gituranye n'ingo ebyiri, urugo rwa Kalisa n'urwa Fabiyani. Izi ngo zombi zaje kugira ibirori ku munsi umwe. Bitewe n'ubucuti bombi bari bafitanye n'iki gisiga cyiswe icya gakuru, baje kugitumira. Igisiga cya gakuru cyakundaga aho byacitse, nuko cyanzura ko kirava mu cyari cyacyo, ari uko cyumvishe aho bari kubyina. Bwa mbere cyumvishe kwa Kalisa bari kubyina, nuko kiragenda, kigeze hejuru yaho baraceceka, ahubwo kwa Fabiyani cyumva barabyina. Gihita kibona ko kwa Kalisa nta kigenda, kirakata kijya kwa Fabiyani. Kikigera hejuru kwa Fabiyani naho cyumva baracecetse, ahubwo kwa Kalisa bahita bongera barabyina. Kibona ko kwa Fabiyani nta kigenda, gisubira kwa Kalisa, naho kikigerayo baba baracecetse. Cyakomeje kwangara mu kirere, kigera hamwe baceceka, kikahava bakabyina, aho kigiye cyumva bishimye kikagera bagahita baceceka, bikomeza uko. Iki gisiga cyaje kunanirwa, kibura imbaraga, kirahanuka, kitura hasi, kirapfa. Natwe rero mu buzima bwa buri munsi ibi bijya bitubaho, bitewe n'uko umuntu ufite amahitamo menshi aba afite amahirwe yo guhitamo nabi, natwe tujya duhitamo nabi. Muri iyi minsi turi kwishakira ibyo tugeramo bigahita biduhira, tugashaka kwamamara nk'ababimazemo igihe, tutitaye ku nzira z'inzitane baciyemo. Umubyeyi yitaye ku myaka umwana we azamara yiga kugira ngo yiteze imbere, birashoboka ko hari abatatuma barigeramo, ariko aramujyana atitaye ko hari abiga ntibabyumve, ababyumva bikabatsinda, abatsinda bakabura akazi, abakabona kakabananira, ndetse n'abagashobora ariko bagahura n'izindi mbogamizi zigoye. Rero muri ubu buzima, nk'uko tuzi ko imirimo ibiri yananiye impyisi, dukwiye guhitamo ibyo tubona neza ko tuzihanganira amagorane abirimo, tukishimira intsinzi ndetse tukemera no kurwana hakomeye. Niwanzura ko ibyo uzajyamo byose ari ibinoze ahantu hose, byanze bikunze uzaba nk'igisiga cya gakuru. Ntawe ubasha gukora byose, hitamo bicyo ukunze ubona ukwiye kwitaho, kandi burya inzira runaka yanyuzemo agera ku ihirwe rye, birashoboka ko yaguhira cyangwa ikaguhombya. Bivuze ko icyiza atari ukwanzura ko byanze bikunze aho runaka ageze ari naho nawe ugomba kugera, kuko buri wese agira igihe cye ndetse akanagira inzira ze. Buri wese arihariye, kuko burya buri wese akira ku giti cye. Nukena uzabyimenyera, bivuze ko nuhora ushaka kwisanisha n'abandi, hari amahirwe y'uko uzatagangara. Nta kabuza ishyari rizakwiyicira, birwanye byanatuma uhemuka. Benshi mu bubu banzuye ko bazatuza ari uko bageze iyo mu mahanga, bigatuma batita ku by'ubusanzwe bakitayeho ngo bareme ahazaza h'ubuzima bwabo. Nta kabuza naho nugerayo ukibonera ko burya naho ubuzima ari nk'ubwo uhunze, uzatagangara ube nk'igisiga cya gakuru.
Ikindi kandi kubize ngo niba mushaka kugera kure nimwitandukanye n'ibyo bipapuro bigaragaza ayo mwaminuje, kuko ibi bituma mutiyizera, bigatuma mudatekereza ibyo ubusanzwe mwagatekereje. Ihitamo bicyo ushoboye, hangana n'imbogamizi uhura nazo, irinde kwishyiramo ngo ndasigaye abandi baransize, kuko buri wese agira igihe cye, kandi burya nta byera ngo de, inzira zose zigera i Roma, rwana reka guhunga. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose, ni icya Senga Robert Berarime, mukurikira kuri YouTube channel Beramirenje. Nyandikira ingingo wifuza ko twazaganiraho kuri 072 28 174 cyangwa uyinyandikire kuri Instagram Beramirenje. Nsoreje aha, ndabashimiye.